나와서 틀린 거 아니야? 초라님 안 돼! Mu isantere ya Kabarore ikaba n'umurenge n'undi wa Kabarore iherereye mu karere ka Gatsibo abaturage barakaye ibikomeye cyane ndetse bagaragaza ko bafite umujinya udasanzwe nyuma yuko bafatiye mu cyuho abajura bari barabajujubije ariko aba baturage ibyo baje gukora abatandukanye bakaza kuvuga yuko ibi bintu bidakwiriye aba baturage bafashe ya mbere maze si ugufata aba babibaga bakabahondagura ibi byatumye inzego zitandukanye nazo ziza kugira icyo zitangaza kuri iki kibazo ariko kandi abaturage baza kugirwa inama ikomeye nyuma yuko bafashe aba bajura maze bagatangira kubatimbagura iyi ni kiganiro sukomeje gukurikira ni Shakiro Rukumbi ry'amakuru yisewe kandi agezweho hano mu Rwanda turagusaba kuba dutera inkunga uyu munsi maze ukareba munsi y'amakuru ahanditse subscribe cyangwa sabone ugakandaho nakazogera kahaza ukagakanda ukaba wemeje ko byiteka ryose uzahorana natwe ngo ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kugezaho umunsi ku munsi reka twite gato ubundi tuze tukuvire mu sinema singo iby'inkuru yumvikanye Kabarore ndetse nkuko ugenda ubibona mu mashusho maze kaza gutuma abatandukanye barushaho kugira ubwoba iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira nongeye kugwikase nk'ibisanzwe iyi ni kiganiro sukomeje gukurikira irindi ryo Shakiro Rukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda mu karere ka Gatsibo ahangaha ni Kabarore abantu batandukanye bakomeje kwikanga bikomeye cyane nyuma yuko muri kano gace hongeye kugaragara abajura ariko aba bajura nubwo bagaragaye bakaza gufatirwa mu cyuho n'abaturage ariko aba baturage bakaba batigeze babarebera izuba aya makuru ubwo yamenyekanaga byaturutse ku buryo abaturage bagiye babigenzuramo ariko kandi umwe mu baturage waje gutanga ubuhamya ndetse akanavuga uko byagenze kugira ngo aba bajura babashe kumenyekana yagaragaje amabanga yose yaba yarakoreshejwe mu rwego rwo kugira ngo aba bajura babe batahurwa aya makuru kandi yumvikanye nyuma yuko muri aka gace hashize igihe abaturage bagaragaza yuko ngo bibwa ariko bamara kwibwa bakaba bakorerwa urugomo rukomeye cyane n'abajura ndetse aba bajura ngo bakaba bigaragaza nabi cyane ibyanatumye abatandukanye barushaho kugira uburakari bukomeye rimwe na rimwe rero aba baturage bafuze yuko uwo baturanye bari basanzwe bamuzi yuko ari igisambo maze batangira ibikorwa byo kujya bamugenzura ariko kandi ubwo uyu muturage ngo yajyaga ku isoko aturutse mu rugo ngo nibwo yageze mu nzira ahura n'uyu yakekagaho ubujura maze aza gusanga afite inkwavu zuzuye umufuka nyamara ngasanzwe abonzi ko nta kintu atunze uyu musambo cyangwa se uyu mujura wari utwaye izi nkwavu kuzigurisha uyu wari uri ku igare watanze ubuhamya yavuze yuko akimara kubona ibi ngibi yahise yihutira kubwira uwari umutwaye ko uwo mugabo ari igisambo aribwo bahise bajya inama yo kuba bajya kubibaza abaturanyi babo ubwo rero aba ngo babibazaga abaturanyi bahise bavuga yuko uyu mugabo ngo yaba ari igisambo ubwo inteko y'abaturage yateranaga bemeza yuko agomba kwishyura izi nkwavu yari yibye bamuca amafaranga ibihumbi cumi y'u Rwanda ariko uyu nguyu ngakaba atarigeze ayatanga nyuma yuko rero uyu mugabo afatiwe mu cyuho ndetse abaturage bakamushushubikanya bamugirira nabi cyane abaturage basobanuye ko icyabateye uburakari bukomeye ngari uko uyu mujura yaba yagiye mu nzu y'umusore washakaga gukora ubukwe maze akibamo ibikoresho birimo matera akibamo televiziyo ndetse akibamo na gaze ibyatumye abaturage barya karungu maze bakarakara bikomeye cyane maze bakaza gufata umwanzuro wo kuba batangira gutimbagura uyu muturage rero utigeze ahakana ko kuko yibye
ubwo yaramaze kunegekazwa n'abaturage yaje kwiyemerera ibi bitangazwa avuga yuko koko yakoze icyo cyacyo kwiba ariko yemerera itangazamakuru ko ibingibi yabitewe n'uko yarafite inzara ikomeye cyane maze ikaza gutuma ajya kwiba nubwo iki gisambo gitangaza ibi ngibi ntabwo abihuriraho n'abaturage kuko abaturage bo bavuga yuko uyu mugabo ibintu yakoze ari amarorerwa adasanzwe ndetse bakanavuga cyuko uyu nguyu ngo iyo aza gukoresha amaboko ye atari kuba yaragizweho ingaruka zikomeye nk'izi zo gufatirwa mu cyuho ari kwiba nyuma rero yuko aba baturage bagaragaje akagahinda kabo ndetse bakanagaragaza cyuko babangamiwe bikomeye n'aba bajura ndetse bakaza gusobanura n'icyabateye kuba bagira umujinya maze bagatangira guhondagura uyu nguyu wari wibye aba baturage bagaragaje yuko ikibazo cyabo bakigeje ku buyobozi bugiye butandukanye ariko bavuga yuko icyabarakaje kurushaho ari ukugira ngo baze gusanga uyu mujura yarahingaga n'urumogi aba baturage rero bavuze yuko bakimara kubona ibi bahise biyambaza ubuyobozi maze ubuyobozi bumushyikiriza RIB nayo ikaba ise itangira iperereza kugira ngo hamenyekane by'ukuri icyaba cyateye iki gisambo gucucura abaturage ni kenshi cyane mu bice bitandukanye by'igihugu hagiye humvikana amakuru ateye ubwoba nk'aya ariko kandi ni kenshi hagiye humvikana amakuru y'abajura ariko ubuyobozi butandukanye bukaba bwaragaragaje yuko iki kibazo cy'abajura kitazigera na rimwe kireka kuba cyakurikiranwa ngo aracyane yuko usanga ababishora mu bujura ngo rimwe na rimwe baba baranze gukora biringiye ko bazajya barya iby'ubuntu abaturage rero bagaragaje yuko hakwiye kuba hajyaho uburyo bw'igihano gikomeye cyane nk'aho bavuga yuko kujya gufunga umuntu nk'uyu w'igisambo ntacyo biba bimaze ngo kuko ni kenshi yagiye ababarirwa ndetse bikaba byaragiye bibera mu ruhame icyo abaturage batumva bakaba batumva ukuntu umuntu w'igisambo ndetse ubyiyemerera agenda agafungwaho kugira ngo abe yakurwa mu bantu burundu abaturage bakifuza yuko nk'uyu yakabaye araswa nubundi muri intara y'Uburasirazuba hashize igihe humvikana amakuru nk'aya ngaya kuko mu karere ka Nyagatare haherutse kumvikana inkuru y'ibisambo byibaga ariko byamara kwiba bigatangira kujya bikoresha imipanga maze bigatemagura abaturage bamara gutemagura abaturage bakabatema babaziza yuko ngo aba baturage baba bafite amakuru kukuba ibi bisambo byiba abandi baturage usibye kandi kuba ikibazo cyari gihangayikishije benshi mu karere ka Nyagatare polisi y'u Rwanda yaganiriye n'itangazamakuru ndetse yerekana aba bajura bakoraga ubu bugome ariko kandi ibi bikaba nabyo abaturage batuye mu karere ka Gatsibo nabo bashingiraho bavuga yuko bifuza ko polisi y'u Rwanda yahasesekara maze ikaba yata muri yombi ababihinduye ibihazi bagatangira kujya bishora mu gukorera urugomo abaturage bagiye batandukanye ni kenshi cyane mu bice bitandukanye by'igihugu kandi hagiye humvikana aya makuru ariko kandi polisi y'u Rwanda yagiye yumvikana ihumuriza abaturage ndetse ikabamenyesha yuko itazigera yihanganira umuntu uwo ari we wese ukora ibyaha ahubwo polisi ivuga yuko hazakorwa ibishoboka byose ndetse hagafatwa ingamba zikomeye ku buryo uwishora mu bikorwa by'urugomo ndetse n'ubu bujura cyangwa n'ibindi byaha RIB ndetse na polisi batazigera bamwihanganira iyi ni inkuru y'abasambo cyangwa se abajura abafatiwe mu karere ka Gatsibo maze abaturage bakaba batigeze babihanganira ariko twifuje kumenya icyo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwaba rutangaza ariko inshuro zose twagerageje kubahamagara bikaba bitigeze bidukundira ndetse tukaba tuzabikurikirana tukazabigarukaho mu makuru yacu ataha iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira n'ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho mu Rwanda turagusaba ko wadutera inkunga uyu munsi maze ukareba munsi y'amakuru ahanditse subscribe cyangwa sabone ugakandaho n'akazugera kahaza ukagakanda ukemeza ko byiteka ryose uzahorana natwe ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kusajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kugezaho umunsi ku munsi nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose kandi turabifuriza ko mwahaha ariko kandi mukaronka ndetse tubifuriza imigisha yose ituruka kuri Nyagasani.